Bite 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 byawe? Ni byiza. Makuru? Ni meza. Urava he ukajya he? Urava hehe ukajya hehe? Nje hano. Uje hano? Hano se urahazi? Ndahazi. Si iwacu se? Oya. Uretse kurungurukamo umenya wayobye. Mama ahari. Uretse gatoya hari abantu benshi bakunda kuyobera hano bahitiranyije. Oya. Uretse gato mvuge bahitiranyije n'amarogi aba hano haruguru, bakaza ukabona yenda. Oya, bambwiye ku gipangu cy'umutuku. Kandi hano nta kindi gipangu. Nicyo ngicyo kindi cy'amarogi usanga ari umutuku kibaho haruguru. Hano ruguru hari rogi. Mbwiza ukuri ikintu kiri kukugenza ubwire naho ugiye makuyobora. Niba ugiye mu marogi hari igihe Imana yabikuyobeye hano kugira ngo ugire n'inama. Hano isoko ndeba nta kindi gipangu cy'umutuku yewe. Igira hino nkubwire. Ku gipangu cy'umutuku. Umva nkubwire ikintu kimwe. Uko biri kose ntabwo uri umwana. Aho waba ujya hose wahamenya, ariko hari igihe bibaho cyane hano barahakomanga cyane. Kubera hano haruguru haba amarogi. Abakobwa benshi cyane bakunda kuza bateze n'ubumboto bagahagarara aha ngaha. Ugasanga arakomanze. Urugero nguha nubwo utambwiza ukuri nabibonye ko ugiye mu marogi. Icya mbere reka nkwereke icyo gikapu. Ni imyenda irimo uri buhindure kuko nta mukobwa ugendana igikapu nk'icyo ngicyo. Mwese urandebye ubona ngiye muri rogi. Hano ndatashye. Mbwira ngo uyobore. Mbwira mama se arimo. Mama wawe se sinkubwira ngo wayobye. Nyamara wayobye nubwo mama wawe yitwa nde kugira ngo numve kuko hari abaturanyi hano ndahazi mpamaze igihe. Nyine ngewe maze imyaka myinshi ntabonana. Ariko jya uvuga unandeba. Ushobora kuba uri kumbeshya, vuga undeba mbone ko ibyo uvuga biri no mu maso. Mama wawe yitwa nde? Yitwa Foromina. Foromina? Yakubyaye muri batisimu se? Ni mama wanjye. Ibyo bintu se birahurira nehe na mawuje? Ko numva amazina ariyo. Tumaze imyaka myinshi tutabonana. Kandi umuntu wananjye yambwiye ko aba ahangaha ku gipangu cy'umutuku. Kandi hano nta kindi gipangu cy'umutuku ndi kureba. Yarakubyaye ku gipangu, mu gipangu ahantu hari igipangu cy'umutuku yitwa Foromina, mama wanjye. None se ikibazo yarakubyaye arakujugunya. Yarakubyaye muri batisimu. Yarambyaye mu nda. Yakubyaye hanze kera arakujugunya, bakaba barakurangiye yuko ari hano mama wawe atuye, yenda mukamutamenya cyangwa muramenyeranye musanzwe muvugana, mujya muvugana kuri telefone se nibuze? Oya, tumaze igihe kinini nyine tutabonana. Mutabonana. Njyewe rero kuko mbona kuri umwana w'umukobwa shobora kuguha amahirwe makeya yo kugenda nkamubaza. Ariko ntabwo bishobora kuguhira kuko abana be umwana w'umuhungu afite ndamuzi. Kuko namureza akiri mutoya hano mpamaze imyaka myinshi. Ubwo rero we sinzi. Nyamara umukobwa wereka nkubwire nisanga wayobye ukatuma njajwe imbere ya mabuja n'ukuntu mabuja nsigaye mutinya n'ukuntu asigaye yaramaye kondisiyo z'ibi bintu, sibyo? Jewe ikintu ngiye kugukorera ngiye kugenda mubaze, ninumva hari ahantu akuzi ndaguhuza nawe, ariko nisanga nta hantu akuzi cyangwa ukaba ubeshya ari imitwe yindi wari ugiye mu marogi aho ngaho ukaba urimo kujijisha bimwe abakobwa muba mufite isoni. Shuti yanjye ntabwo nabura ahantu tuzahurira, reka ngende mukubarize ubwo igisubizo nakiguhangarutse. Genda umumbarize. Sawa, ndaje kandi uhame aho ngaho. Sawa, genda ubanguke. Sawa.